namufasha uko umugazi ariko nawe nta mugoro gikubitwa ndakubwira ngo nakwisika inkana yawe Porosi namukweretse imubwire yes murabana se nk'umugabo n'umugore turabana ariko tubanye ku miguruko reka amari nka dada uyu wese yes ariko no kumwanga byashoboka kandi ejo waragiye kumushaka ariko ntabwo umuntu ariko papa ubu ndi wo gukubitwa afite ibyo kurya ntafite intebe icyo nacyo muri yambaza abahanga niba nararazwe mu mvuzi cyitwa sida abantu bazi ko ari igikuta kandi ni amashuka nahawe n'umujyi wa Kigali amashuka ayo wayahawe n'umujyi wa Kigali yego ha safuriya na sahani cyane papa nizere ko ndi kubwira abanyarwanda cyane kandi abanyarwanda barimo kubikurikirana ngaho ayo niyo masafuriya yaganje niyo manze nayabonye waraye aya mace y'ibikaro ako muri bakuru ubuzima ndimo ntibukwiriye katurizwa n'iki se itimba yuzuye umutima isakara ku mazi ubuciye kuri na trending TV ako kubivuga nayo ntazi kubivuga ndabizi kandi basaga munaziranye na trending TV je nakubwiye ko nitwe Imbabazi Console twitane ku izina rya Gandi abandi umuturage utuye hano Murenge wa Gitega akagari ka Kigarama Dugudu n'Ingenzi nzwi cyane nk'umuhanzikazi ariko rero umuhanzi ushonje nawe ni ibintu urashonje ndenda kwipfusha shanda gutama arantamo ndagwama darafata ka papier hygienique ndajya kunywa rya cupa ryawe uje ndayaguha ndayagusubiza hako nayanjye yes akarindi ndakagira umusa ako kari ntawo kagira ubu turimo turatembera igipangu cya Gandi abavanga amagambo ngo iki ngiki Gandi hano amaze imyaka ingahe baramfasha singibuka ariko ni nk'itanu ni nk'itanu wahaguze uvuye Remera mvuye mu Kinyange mu Kinyange niho najya niho n'uyu naho bampaye inota niho wagurishije uza kwigurira wahayaje nawe mbona ari umwana mwiza nambwiye ko nshaka amafaranga ko muganga ngo ntawabana nanjye aha bayitwa Omar abo witwa Omar ako namwise Kabutindi kubera icyo mwise Kabutindi baranzengera arakuziza kandi ari iwawe niwanjye ariko ndagira ngo nonaha byumvikane muranzinga nkigendera abako nkaza kwibuka ko ari iwanjye tuvugana no muri priya ikindi kintu kimbabaza ibintu by'abayobozi babica amazi ubu tuvuga batuyazi kwa Mutwara si arayigeza kandi hano nuso waguze miliyoni zingaho ubu ngo nabihagaze 910 bayida waguze 10 naguze n'abanga baduturanye kandi n'abanga muturanye hano hawe na hanini ariko ngiye gupfira ujya ku isoko cy'imisagara y'amadeni ujya hano mu baturanye amadeni nkeneye ibirahure nkeneye kubaka nkeneye korotire nk'abandi ahubwo ugira ngo n'umuntu w'umugabo umuntu washyizeho n'ikorotere y'ibiti abantu benshi banyita umusazi kandi muzima we ntabwo umusazi ntabwo bazi icyo bisobanuye ubundi babibona ahubwo noneho nose Gandi ko ngeze wowe nkasanga harimo umugabo uyu munsi nawe wirwanyeho kinguriye se umugabo wawe ni umugabo wanyirize na reka namwabye na mwana oya uranyine no gufasha bamufashanye nta mufasha uko umugazi
ariko nawe nta mugore ugikubitwa. Ndakubwira ngo nakubiswe inkoni y'abapolisi. Nose wakubiswa wagize ute? Kubaka toilette banabuza ayo ku ofete nyine y'ubufasha. Iyi si toilette y'umugore umwe mu mujyi wa Kigali. Turamanuka? Nta kibazo. Ni wanjye. Uriya mugabo wose nta kabazo tw'amatsiko twamubaza. Nimubwira ko mutamaka. Tugende nawe sibwo byakwanga. Tugende bimubwire. Ako haruko ntari nagize pa. Haruko ntari nagize pa. Nta kuntu utari wagize pe. Ntako utari wagize rwose. Papa. Muze. Ve tujya tukoze turandagutamo papa nta kibazo kirimo. Byari imbere. Urabona ari mu kazi Imana ibyo uba bari ibiki wowe. Niko. Aye banze yamaye kumufuka. Vaye mu buremuze, vaye mu gure mubaza akaruka amatsiko nigendere. Kandi ingenzi kuri wowe. Nose mbabara umbwire. Kuba uriya ni wo mugabo wonyirizina. Ntabwo uko baneka namukweretse bimubwira. Yes murabana se nk'umugabo n'umugore. Turabana ariko tubanye ku miguruko. Reka. Amari nka dada. Uyu wese. Yewe n'umuturanyi wanjye. Abo se atuye. Harugura. Abo tuye papa. Nawe utuye hano umuturanyi we. Nose gandezera nkuko nizawe. Izabaturanyi. Ushobora kuvuga ko cyarimo kwanga ko. Dana ni wa mugabo we genda baje. Ntabwo ari wowe. Baragushaka bakubaze. Avuze? Ngo zimya kamera mumvugane. Nayijimije ntacyo. Ubone yayizimije. Cyo ibyumuze. Banagera. Abonye abagabo bangaye. Jewe abonzi maze kubona nka babiri gusa. Wowe. Papa agira ko rutajyamo. Owera. Niko mbabura ubwo nusageza n'abagabo hano. Cyahariye. Igiye kuvugisha ukuri. Vugisha. Ntarange mwiyamenye. Oya ntago ngutaranga. Ntago vie prive indebo. Nibyo rata. Uyu ni umuturanyi wawe. Umuturanyi wawe. Kuva nagura hano Musanze amahoro. Nta kibazo ngirana nawe. Kandi kirimanye cyo umugabo uramukunda disi. Ariko no kumwanga byashoboka. Kandi ejo waragiye kumushaka ariko ntabwo umuntu ariko papa. Ubundi wo gukubitwa. Nje ntago mbyumve bico. Nta n'umugabo ugikubitwa mu Rwanda. Umuntu araryamye. Fata n'uyu mugabo ari umugabo ugikubitwa mu Rwanda umugore. Oya kirazira. Ariko ngiye kuvugisha ukuri. Oya hari undi muhungu namubonanye nawe. Babanaga. Ibyo n'ubusa. Oya ubwo nunuza. Papa umwana wanjye yitwa Saviye. Uwo babyaranye. Ari witwa Jeje ahubwo kajya kumureba. Akhe. Idatuma n'ikintu cyane. Oya muze buvuyemo tumwibarize. Kuko uruvuye muraturanye kandi urumva ntago ntagashaka ubuzima bwa prive. Kuba duturanye. Ariko nari njya kubwiza ukuri. Wavuze ibyo wawe. Yo icyo nzi. Mama. Uri umubyeyi. Yego. Mubona yinywera agacupa. Na problème avec les gens. Akitahira Rolex. Ibindi natimbizi. Nugutabizi. Ariko wowe nugutabizi. Igihe cyose mubona. Dore yabaga muri inzu nini jewe. Niyanjye. Niyi. Mfite amadiva franti biki. Ufitaga ubusonga bugari. Niye nubuvango nuko byageze. Nyine nuko ubuzima bwanze akajya mu ntowe. Yose yagwa muri kandi nta bana afite ngo baririrwana nabo. None se nawe ushyize muri analize. Nanirwa gute ku bantu afite ibyo kurya? Ntafite intebe? Icyo nacyo muri yambaza abahanga. Niba nararazwe mu mvuzi. Subira ubuzima bwanjye. Ndava muri chambrette nkajya muke. Ababyeyi banjye bose baranze.
no sirasikara iri bose banyari cyuba kimwe na saro ni bibiri ariko nayo tagira na hepfo no buri fite bibiri cyane ukuri ko Imana nanjye manumva mbabaje ndababaye n'unkundiro ntutsika hano hama wahungu nka Jene nazo kabamo umuntu nabwiye ngo banyishure ngo ukoresha bura barakwisha no kuba bitaremera babireka ariko bampa amahoro barivemo se batayivamo ndayivamo hani wanjye pre kandi ubera bahaye prive barayibonye harya prive mari gihe kingana iki dore ngo yahuye uyu sana akora umushyitsi kandi gasa n'wazanye abana abagore noneho Uyangere ariko gandi buriya ntago nzi ko warabivuze rimwe na rimwe abantu bavuga ko nta mazu ugira bitewe nuko babona gomeze ariko ubu ngo byibura bashize umusazi reka mwera ipapuro cyase yazwe no kwa muganga mu mutwe agahinda gakabije padiri no yanyumye ukaristi aho ndose naruba padiri kubye Kristo kubera ikizi ko nishingiye ntago umuntu waba Kristo kubera kwishingiye se ahazwa nta jureza kirazira none niyo mpamvu rona zajyayo ko napfushije masenye nagiye kuyita wapfushije mudeli maze iminsi ntambara nose mbabara umbwire umubiri wese Kristo nta nk'ubu ngubu ugiye kurya kare ariko warayibye oya n'ubu nshatse nayo hari Saint Pierre hari Saint Michel hari Saint Famille iyi ni Saint Pierre yes Pierre dore yifotoye nayo ako reka mwisabire igorata kandi n'abandi bose bundi aho gupfira iwanjye ubu nonaho ajya kuguseza ntabona umuntu ntabara akankura ahantu siga nta nantu karahawe ubundi bagurishije wampaye umukiriya ikibazo rero procedure bicamo ntago nyanzimenya nyine bitewe nuko nayo yateye umutwe icyemezo cy'umutungo ndagifite uragifite kandi pa yongere kunyumvira ubusa kugira nibura akantu kamwe uyu mubyeyi wanjye mukuru ajyamo amatelefone bakayiba nubuye ntabwo rwose bose byagira gute kandi kujya kubona telefone no ntemeye kubaho ndi pose kuko ndashaka Samuel ndashaka kuza gukorera ngo umuntu uri muri Amerika mukavugana umuntu mwiganye uyu ngubu iwabo ni saa 7 za nijoro twiganye he muraziranye cyane yabyanditse muri commentaire ndabikwereka cyane abantu benshi muraziranye rwose bakubonye papa baragukunda baravuga ati gandi amahanga naririmbiye abantu bafite ubwandu yambwiye Jeannette Kagame ntago nikina nta wenda bizi twakinnye hano iyo hoteli itara Serena Canada ntanga interview nanyuze ko ikintu cyitwa sida abantu bazi ko ari igikuta kandi ni anyway genda ukuyahora uvugizi Amerika uvuga Ubufaransa ntaho ntazi hari abakubonye bararira baravuga ati mu matwari tumuzi kera ari umumama mwiza wiyitaho tini gutya byagenze niye kanzu nambaye nka umupira wa mama wanjye cyane imbere y'Imana abantu byabaje benshi nyine telefone niyo mpamvu ngarutse nyine ya telefone papa no kuvuga ngo urumva telefone nawe uyibonye bitewe nuko bidafite security nago umuntu yavanga agiye gwa telefone avuga ngo ifite security kuko telefone umuntu yayigushakira sibyo mensiye ariko none ikibazo kirimo security yayo banze uhura hari ikibazo ko gukora kandi ari iwawe hoya nese papa utuvugana uri wawe wenje ntago ndi iwanjye ndi mu kazi duraga papa Jeannette seko kabiri ushaka yanagure reka mbabwire iyo umuntu kenshi cyane nakuzengerezaga ntago ibyo umubyeyi yavuze ntago niyahuje inzoga zikunda bajya ngo wenda ndasinzira n'ubu ahangaha kwa Oliva ejo twakonsomye nk'ibihumbi 8 neze nk'umwiyahuzi mwakubise twakonsomye wakosomye amayoga nsabwa ikintu cya mbere mama ngwino dore umubyeyi naguze nawe nuriya mama waguze n'uyu nanabwiye mama akanshonje akampa ibiryo mama Pascal
Mama ngeno kabyara. Mama sukuye. Kuna churuza nini? Sukuya kuna probleme. Kuya. Bakugurira amatasho. Kuenda kununua maziwa bana. Kuya kadogo. Umwana. Ngwino tumari makani makutumara gusa. Ngwino wawe nacyo. Abantu. Agarara gatoya ni minota umwe. Mama ngwino nyubahishe sheyo. Ngo aravuga ko anatari iwanjye. Ni wawe. Ngwino sho. Wagiye kumura ha? Wagura telefone nongero nariyo. Nari ifite flat. Fita madiva. Unora hasi mukadi yangiritsa. Simukadi barimo gutelefona bakubuze ntagiri bire watanze. Nabishirira. Nabyo binanzanye. Mama no kuvuga ngo uyu mubyeyi twakora ikiganiro cyo abantu baragikunda. Abahabanye nayo baba hanze barongera barambwira ati uyu mama rero twamuhamagara birashyizeho twamubuze. Ariko ntago bemeraga ko afite amazu. Niwe mwaguze koko iki gipangu cyose? Yaguze kwa namabukwe. Namabukwe. None se ubu niwe? Niwe. Gande burya No, wese mama ajye kunumbayo. Mama bayahatse. Mama ari bampi byo kurya. Mama Francine, mama Ejida. Akame byo kurya. Ndagusabirira. Ntago ro gusabiriza. Amadeni hano ruguru. Mama orahaje hanugura amavuta. Ibihumbi 8. Uyu mugore uterestaurant gute? Ero niba koko nagura mu maso. Ijye umugabo mbwira rukuri. Uri mama wanje? Ahantu hanjye havugururwe. Mwari gipangu nk'abandi. Nasoneriho gandi. Urashaka gushyira gusondiga ariko uzizina gandi ubundi gandi n'izina rikomeye mu Buhinde na hose. Wa independence Indira Gandhi. Ashaka gipangu ashaka soneri. Exactly. Haranagiye. Kana hari inzira ni mukwe. Hana tuba tunyuze. Yera hari arefose. Ara kuri ruhura nuko. Kurotire Bapanga rero mu mwishyure agiye gurira icyo ashaka ajyanywa n'amata. Ndagusaba? Saba n'abanyumva? N'abaturanyi. Nivuge mbisubiremo. Ndashaka bapagayi bashya. Amafaranga yanjye mama ndaguha konti yesako. Ukuhi ubakari ufite umufasha. Ako wawe hihagazeho. None se Gande. No kuvuga ngo ubu ntanduranywa na kacyayi. Kiri he? Nifu igikoma ya sidani ku isoko. Erega rata papa. Nene ya mahoro kurenza amafaranga. Oya biragaragara ko Gande nta bintu akeneye. Aya nari mfite yose. Nakoresheje aha ejo. Nago hago. Hari umuntu wamfashije mama. Abana babyeguye se nabemerereye. Wabibahaye se? Ntabyo ndaba. Ubu rero bashaka urababwira mbibashye. Uriya mwana wo kwa Musajya. Se wabinyaguriye. Hari toilette mfite. Mudugudu arihe ngo mbivuge yumva. Urugi rwa yampaye. Sinashonje nkarugurisha. Nibibazo ma ntari burakoze turabona mu kanya ka nose Gande. Tuvugisha ukuri koko ureba bageze aya masaha uzi kuri komiti ntiwafashe na kacyayi kabisa. Nta gakoma nta gacyayi n'isafuriya natekagamo yariye umugore yarayinyambuye. Nose uryo uti nyine uteka uti kigeze ko nirwara hirya muri bye wirwana huteze. Nose babura umubwire uriya mufasha wawe mbonye yaze ntago mutekera. Hari tekera sinajya no guteka agatekera kukize. Ako papa sinzi ariko yacyo bishimishije kurusha ibindi nuko ufite umuntu ukunda. Usanda cyamukunda. Oya kandi mwari kumwe mwararanye. Reka mbabarira. Narashingiye murumuna wanjye. Murumuna wawe nyirize na? Oya. Umuturanyi. Umuturanyi. Muntu cyakora amaze gukubitwa inshuro nyinshi.
ako ndakubitwa papa yareba buri kintu kincekeje nukuntu ejo wuriye moto ugiye kumushaka naramubonye ejo yaranyuze arambwira ati nyama kanaka tugiye guhiga iki tugiye kwigira umugabo wanjye uravuga ngo muri se mukuye ariko bahazana bari ese uranyuma ndimo ndakumva kabi cyane abantu benshi baranzi yitwa Severino nawe uramuzi se ko umuturanyi nabanje kubwira ko ibindeba bindebe yego rata ntagira umvangira wita uvangira papa uriya icyo duhuriyeho hano baranyica nta kintu bagutwara ni kinini we ni iki nyine akakima kimu urumva noneho iyo yansize agira ngo hari abandi bantu nahuye nabo ubundi akasuko swerwa rukani nkoyoyo ko ibaze ko n'uyu uyu mugabo ndabivuga bivuge ari igihe nawe ajya nko witondeye hari igihe rero wanjye yarankuye cyane akintu azahita nkurikira na filime nta kibazo aje agasekurode waje ukampasha niba Severi ko ari bunyica nararanye nabo abatatu nababwiye ko icyo ntazavuga gerane twiyese ntago nk'uyu muhungu wanjye wowe wivuga umwega kandi uri umwega okay yigeze kukwaka ibintu abakata wese wajya kurenza akaboko kajya koherezayo yo intuza kagara hari bivuga umuntu umwe bivuga nta kintu nayigukuyeho ngo byagenze bite sinjya kubeshya ariko ntigeze aguha kuko ndabizi ari irata jewe sinaryamanye nawe ahubwo yego yamye ku buriri bumwe wowe hariya ningira papa jewe nkunda kuryamana n'imyenda nokuri ako besha mwari mwaraye ku buriri bumwe se jewe yari yasinze nawe twanyoye ariko sinigeze amusaba nga egera ku ruhande garatubwira kandi barumbwire ari cyo yigeze kubaza nakubwiye ngo uri mu kazi ntabwo uje guteranya abantu wowe ntabwo njye nteranye umugore wabibonye kure yatwita babanje hano mami bamesimo kazi burya muzabugira n'umugore ako pa se wizanya ni ngiye wizanye ahangaha ni muri biracitse birayobye bahita muri biracitse urumva papa aba iwabo akagira umugore bakundana nkanjye na dera wanjye umuntu ushaka kuremera Gandi hari nimero iri kuri iyo channel arayirebaho noneho umushaka ya nimero avuze ko itariho abari baguhamaje guhamagara abantu barega 250 wankomanzi bagushatse bakubuza ntago nshaka muri iyi nzu nafite telefone urabyumva ikibazo ntago ari icyo rero cyo gwa telefone Gandi ndashaka kuganira nawe turi babiri kuko n'umuntu uri muri Amerika ushaka kuvugana nawe nimugoroba kandi ngiye kujyayo saa 12 yambwiye yuko kugira ngo muvugane niki nyine wowe ingenda kunda mugwa telefone muvugane ndayiguha muvugane ariko se kibazo dore abantu bari Gandi umuntu yagushakira telefone kuko nemubyo ari bukwemera telefone irimo bakaka nkubaze papa jewe nabigemera rwose urubona uri mu mafaranga kwikugurira ariko se kibazo mwese kandi mumbe hafi usaza ntuzi hano nyihari nyiyubatse birasaba iki kugira ngo wenda munshakira ahantu hirya gato mbanze nduhuke ngenda mbyikorera nkava aha nkajya gukodesha igasanzwe nkajya ku Kamonyi ubwenge nabifite bwose bwaragiye kandi ntabarwe pe ose Gandi ko mubwira ngo tugende njya kugurira iboyiro kiri ngure boyiro ndari cyantaba tugende uryo ukishaka ntacyo hako nagasimu kadi kanje nkanzana nose urakazana kandi bafunze yarimo baha bose wajya ngo turogerwa hamwe naho ndacumbagira wagira ngo narwaye iki oya hajya kari ingufuri subwo arimo si wa musore w'inzobe iki hana mu mwana w'ibirori
ndataka ndatabaza jewe aha ni wajya ko nta mahoro ufite wabaza Mugambira executive w'umurenge aha nawe ufite ibagiro ry'inkoko kandi uko mbazanye nako mbirukana ndongera nzana ibigage ucuruza n'ikigage se abakodesha abakozi b'ikigage se ako papa ntabwo byitwa nibwo bwa mbere nyumvisha yego rwose niko kuri ni Gandi izina ryanjye rirazwi ewe ni Gandi nta muntu utakuza abantu benshi bakubonye bararira ako niba namenye we waje singipfuye god wabwe Gandi ntibanze bari yafunguye bari bo kuyiguha agasifu merci ahita mbona telefone koko wongera uyijugunye none ariko rero musaza wanje umunyamakuru mana yanzaniye bari batubwiye ko wakane ngira ngo urabizi uyu wa kane rero nshuti bavandimwe ntabarwe kuri uyu munsi ntago ndira kuko nezerewe ndarizwa n'agahinda kinini kigabanya ubukana nanaje barambwiye ngo yageze mu mutwe ahubwo ntigeze no mu birenge papa agenda babaye nubwo uriko birababaje ndababaye yarashaje kureba ibiro byanje bingana n'imyaka yanjye ibiro 40 ufite imyaka 40 ukaba ufite n'ibiro 40 tunyirongaro tunigendera ngandi ngaho nacyo gira ikintu cyiza ku banyarwanda nk'umunota umwe n'abari hanze bakurikirana n'inshuti zawe zakubonye zikaba sifuza kumenya ukuntu bayeho rero aje bavuga ko abanyamakuru ari inzashwa nakubwiye ngo mbayeho nabi cyane babivuze ibyo ngibyo nyine icyo nabwira abantu muri rusange bazatera ikirenge mu cyawe binjire mu ngo z'abaturage nk'aho abahungu bageze mu 8 bakaba bafite akazi ahubwo baraza bakagangika muri makeya n'izindi mu magambo abantu bakeneye ubuvugizi ubushize nakubwiye ako ubundi urebye na ndi mwene wabo uri mwene wabo ene wanyu data nyise Gandi yego ko yize mu Buhinde kandi Gandi aharaniye amahoro cyane independence yes no I'm not sure mama munakaba mu rugo rw'umuntu ajya kwanga ngida bisatsi ndaguta muri mazi muri iri shene ubwo se nko turabana cyane ndi umutema kandi akubera no mu nzu ahubwo se ugira ngo asubire ubuhuye nagiye ku karere babara baye ndipoze hano nibura turasamira parimo ubu nona aya 500 nguhaye n'uyu mubyeyi nkweretse ko yarambye ndoge mwamaye sensa mwajya serashe barabanje bamfata amajwi garatanura yamaye rwose ntago ndi bwizimbe mu magambo mu ntabare kandi mutabara abana b'abahungu municara mu nzu ya mugenzi we bicara ku itariki harya n'icyari pa ntabyo uzi uko nawe uri isi wawe itariki yishyiraho se ndabyibuka ariko ngiye kuvuga iyo mbabaye papa ndwara stroke imitsi ubwo kandi kwa muganga barasanasana kanyizene neza ko ubutabarwe arega Claude ndababaye ndagenda cumbagira naragoye murabirwa yihandagaza areresha n'igihugu cyatsinze fata umugeni uriya mugabo wane n'umusore ubonye ko nagiko aracyakomeye yigeze umugabo sida n'inkanika biramukanira sindana sida n'inkanika inkanika ni inzoga yadutse ya nzoga bita inkanika se iriya bita ngo nzoga ejo nabona ko rega kankubwire papa we never know wenda nicyo gihe cyanjye cya nyuma ako umuntu akazavuga ati ari cyo Gandi yakoraga ntabwo nacumbitse papa Claude
akarara muri depo mu makara. Ese gute uri umuntu muzima umuntu aje kugana yitwaga Vianney yarapfuye iyandao kandi hanini yishwe n'agahinda amakuru yitwaga Vianney yarapfuye Mataruka yari umusirikare bakeye oya nawe bahambwiye rero nkubwiye Sororo no abantu benshi barazira kutavugirwa yamaga nimero y'amafaranga ibyo avuze ni ukuri uwitwa Mataruka nawe yabaga iwanjye kandi noneho ako umbaraga hariya na radio amugani radio ari umuntu aracumbikira akabaho radio we yacumbiye yitwa Mataruka nawe yaciyeho uwo radio nindeze hari abantu yashakaye yaranabaguriye nabatayemo tugiye rufunga umuryango wawe tugende ako papa urinjire uhafotore tugende nyine ntacyo twagiye hambirwa vuga ngo banshakira akagare ndikwiye kubwiyeze ubwo akajya amatumba atabona uramugabo uramukura ntago najya mu byanyu ukuntu wagiye kumuhiga nakubwiye ko mukundira kwamba ikinini aguye ikinini bakateka kangaburira cyaje ukuntu wanyuze wari nkubise n'inkubara umbwira ngo reka njye kwigira umugabo sha tukaba tugeze mu nzu kwa Gande ya mashuka nahawe n'umujyi wa Kigali amashuka ayo wayahawe n'umujyi wa Kigali yego bakongera ndi rero yari kunkura ha safuriya n'asani cyane papa nizere ko ndi kubwira abanyarwanda cyane kandi abanyarwanda barimo kubikurikirana ngaho ayo niyo masafuriya ya Gande niyo manze nayabonye waraye aya mace y'ibikaro ni umuntu ubaga inkoko ni umuntu nyine azanye umuntu ufite ibagiro ry'inkoko noneho ndandangara kera kabaye ntabarwa nk'uko ahamagara Ndahiro arahamagara ako uzanshingirira umuyobozi wawe mu buzima mugambira n'imfura ubwo ngo nabuze yonge abantu kubana n'inkoko ibaze kandi wawe inkoko bajya kuyibaga ikavuza induru ko rero gusa nizeye neza ko muri bakuru ubuzima ndimo ntibukwiriye oya ntabwo bukwiye yes abafana mudukunda kandi mudukurikirana ni yacu no yanyu mukunda na Trending TV twari twasuye ababyeyi wanyu turabakunda naho akagaruka ciao ciao